utakaje ni umukino wabagendekeye gute tactically? Navuga ko twatakaje ino match kubera manque ya maturité y'abakinnyi bacu kuko Rayon Sport ya duprofise iminota 10 to 15 minutes idushyiraho pressure kandi urebye n'ibitego ni ibitego biri individuel ku ba défenseur igitego cya mbere na manque ya respect de consigne kuko approche yacu yari gukora pressing iri très haut kugira ngo badatangize imipira ko twari twabikoze neza ariko pressure ya kabiri ntabwo yabaye neza umupira urasohoka then umudefenseur ari wenyine gufunga umupira biyo ikibazo then baraprofita muri iyo pressing babona igitego cya mbere deuxième passe irwa deuxième but yari passe y'umukinnyi wacu hagati waye passe ku mukinnyi wa Rayon Sport ni équipe iri très fort muri contre twari tubizi ko ifite abantu bihuta cyane imbere navuga ko muri première partie nibyo ngibyo byagaragaye cyane kuri côté ya Rayon Sport ariko muri deuxième mi-temps twagerageje kuganiriza abakinnyi tubibutsa ubyo twari twapanze tactiquement abari byo tugenderaho mwabonye ko mu deuxième partie ndakeka ko équipe nziza yari Gasogi United abakinnyi bawe bashya unyuzwe no musaruro uko ba commentaire ku buryo bitwaye kuri umukino wa mbere kuva mu izamu wo muri défense médiana oya navuga ko ku bakinnyi basha ni nibyo navuga ni championnat nsha kuri bo cyane cyane kuri mu défense abayeho manque ya maturité cyangwa se kwinjira muri championnat vuba vuba yakoza amaerreur menshi kuko na solution nyinshi twari dufitemo inyuma umunyezamu we yitwaye neza na kibazo ibindi birasaba kugira ngo dukore ama correction tuzabikora kuri match ikuriki murakoze.